Aha ndabasuhuza cyane mbifuriza ibihe byiza no kugubwa neza. Uyu muri kumva ni Iradukunda Ntwari Herve, nkuko natangiye kubasomera ibitabo byinshi twagiye twiga cyangwa se twagiye dusoma ahandi hantu hatandukanye. Iki gitabo rero ndimo mbasomera ni igitabo cy'ikinyarwanda kirimo imyandiko, ariko noneho umwandiko ndimo mbasomera ni uwa Nyangufi n'Abakurube. Nyangufi n'Abakurube igice cya mbere narakibasomeye, ubu turi ku gice cya kabiri. Reka rero dukomeze Nyangufi n'Abakurube igice cya kabiri nkuko mubireba hano mu gitabo. Nuko basesera muri rya shyamba, iryo shyamba ryari inzitane ku buryo nta muntu washoboraga kubona undi iyo yabaga amusizeho intambwe nk'icumi. Ubwo ariko nyina w'abana we yasaga n'uwaciye kuko yari azi ibigiye kubabaho kandi adashoboye kubakiza cyangwa se ngo ababurire. Binjira mu ishyamba nibwo Nyangufi yatangiye kugenda n'agatwatubuye aho se abanyujije barinda kugera mu ishyamba rwagati. Se atangira gutema ibiti no kubisatura yereka abana hirya ye gato aho barunda imyatsi. Nuko abana batangira gutunda inkwi bazirunda no gushaka imigozi yo kuzihambira. Uko bazitunda bazirunda niko se na nyina bakomezaga gucengera mu ishyamba hirya kugira ngo babone uburyo bwo kubibeta no gusubira imuhira. Abana bakomeza kurunda inkwi, bigeze aho baza gukebuka aho ababyeyi babo bari, ntibagira n'umwe babona. Nuko batangira guhamagara se na nyina bataka cyane ngo bitabwe nande. Abana batangira kugira ubwoba bwinshi, batangira kurira bakeka ko inyamaswa zaba zabaririye ababyeyi none nabo zikaba zigiye kubarya. Bari bihebye basigaye mu kangaratete, ariko Nyangufi arabihorera bakomeza gusakuza barira kuko yari yizeye inzira iza kubasubiza imuhira kandi akaba azi neza ibyo ababyeyi babo bamaze kubakorera. Bigeze aho abwira abakuru babahumuriza ati, bavandimwe mwigira ubwoba, data na mama badusize hano baritahira, ariko muhumure ndabageze imuhira munkurikire gusa. Nuko abajya imbere bakurikira hahandi yagiye anagutubuye. Bagiye kubona babona bageze imuhira. Bakuru be baratangara bakavuga bamushimagiza bati urakagabo sha. Naho we kubera ko yitonda cyane kandi akamenya kwiyoroshya, mbese ntashake ko hari umenya kaza ubwenge, arababwira ati sijya ahubwo ni amahirwe tugize ko. Abivuga amwenyura. Abana ntibahereye ko binjira mu nzu, bagumye ku muryango bumva ibyo ababyeyi babo bavuga. Ubwo umugabo n'umugore we bakigera imuhira, umuntu ukomeye cyane kuri uwo musozi yari yabishyuye amafaranga yari abamazemo igihe kirekire. Uwo mwenda ntibari bakiwutekereza, bari barakuyeyo amaso. Ayo mafaranga ntiyari abakijije, ariko bamaze kuyabona baranezererwa cyane kuko inzara yari imaze kubarembya. Ako kanya Nyamugabo yohereza umugore kugura inyama. Kubera ko bari bamaze iminsi batarya, umugore agura inyama nyinshi ku buryo abantu babiri batashoboraga kuzirya ngo bazimare, ngo inyota ntindi gufunguza utari bumare. Nuko umugore arateka, amaze guhisha bararya birabasegeka. Inyama zose zisigariraho, dore ko udaheruka kurya n'iyo abibonye atabishobora. Bamaze kwegura amabondo, wa mugore aravuga ati, ba bana bacu iyo babaha baba bariye izi nyama zisigaye kandi zari kubahaza ndetse zigasigara. Mbese nk'ubu aba banyagwa bari hehe? Yewe wapfa kunyereka Nyangufi. Ubwo yungama abwira umugabo ati, sinakubwiye ko tuzicuza hanyuma? Nk'ubu abo bana bamerewe bate muri rya shyamba? Uzi kuri inyamaswa mu zindi, wowe watinyutse kujugunya urubyaro rwawe kariya kagene? Ese nk'ubu niba bakiriho baratuvuga iki? Rero nanjye ngo bakiriho naruha mama naruha. Bigeze aho umugabo ntiyaba agishoboye kwihanganira ayo magambo y'umugore kuko yakomezaga kumuhamya icyaha ngo niwe washatse ko batabana babo mu ishyamba. Niko kumubwira mucyaha ati, niwongera kuvuga ayo magambo ndagukubita. Umugore akomeza kurira ahamagara abana be avuga ati, abana banjye we, abana banjye we. Ageze aho sinzi uko yaje kuvuga cyane ati, abana banjye bari he we? Abana uko bakabaye ku muryango bavugira icyarimwe bati, erega turi hano. Nuko nyina ashiguka ubwo yiruka afite ubwuzu bwinshi ajya ku muryango, maze ahera akakingura. Akimara kubabona bahoberera icyarimwe ababwira ati, mbega ukuntu nishimiye kongera kubabona, ndabireba murananiwe cyane kandi inzara yabishe rwose. Maze abwira Nyangufi ati, mbega umusatsi wawe nuko wahindutse, ngwino ngusokoze. Amaze kumusokoza ahamagara abana arabagaburira bararya banezerewe, ariko se yari yabuze aho yakwirwa. Hashize akanya yikura mu isoni ati, mwari mwagiye hehe mwabigoryi mwe? Mubonye igihe twabashakiye tukababura, tukarinda kwiyizira twibwira ngo mwatashye. Abana bacisha make bakomeza kurya bafite umunezero, noneho batangira kubatekerereza ukuntu bagize ubwoba basigaye muri rya shyamba bonyine. Icyaje kuba kibi nuko ibyo byishimo byashiranye na ya mafaranga ntibyateye kabiri. Ya mafaranga amaze gushira, ababyeyi bongera guta abana babo mu ishyamba, ariko noneho muryakure cyane.
mwakoze cyane kunkurikira. Yari Iradukunda Ntwari Herve hano kuri YouTube channel yanjye, mukomeze musubscribing, igice cya gatatu kitazabacika. Ciao ciao.